Iyi radio mwumva ni radio Inkingi. Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Perezida Kagame atangira kwiyamamaza yatangira hariya muri za Ruhango. Akoresha rero amagambo rwose ya Kaminura Muhini avuga ati ibizava mu matora ndabizi. Ni nko kubwira abaturage ati nubwo mwaje hano muvuga ngo muje kunshyigikira nziko nzatorwa amatora bazayateknika abone yanditse abategetsi benshi bavuze kwaza buvuga kwaza bona ijana ku ijana. Ibyo rero ntawe wishidiganya kuko nawe yarabyivugiye. Namwe nimwiyumvire ayo magambo asa nayo rukoza soni yutekereje ko bafashe miliyari zirenze 16 bazasuka muri ariya matora kubera ko yirwa agenda mu Rwanda hose afata indege afata imodoka ayo mafaranga urumva ko yapfuye ubusa kuko niba yarazwe bizava mu matora ntabwo aba yapfushije ubusa ayo mafaranga kandi inzira yamaze abaturage. Nimwumve namwe uko yababwiye bizava mu matora birazwe kandi birazwe inyito. Nu mi-am numit cu el, nu mi-am numit cu el. Kandi rero ntaho yabahishe kuko ntabwo ari ubwa mbere Kagame bivuga yaravuze ati cyankuraho niki ati na demokarasi ntabwo yankuraho. Mutekereza umuntu utavuga ko demokarasi yamukuraho ubundi mu gihugu cyubageze amategeko demokarasi niyo yonyine ishobora gukuraho umuntu kubera ko abaturage bavuze bati turaguhaze programu yawe turayihaze ntacyo yatugerejeho reka n'abandi bategeke. Kuko rero aravuga ko niyo abaturage babivuga ko atashobora kuvaho ntaho rero yabahishe babandi rero babahanze haba babeshya bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo buretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana ngo bazabanza bavaneho Kagame ryari byanyuze mu yihe nzira se iya demokarasi se iyi ntambara se iyi. Bamaze kumva ayo magambo rero inosabiruka umusesenguzi usanzwe kuri radio Inkingi ndetse na Nibizi Michel bageze aho bagira icyitegererezo bumvishe izo diskuru cyane cyane uretse iriya yo mu Ruhango na za Nyanza nibyo yavugiye Inyamagabe byose usanga abasesenguzi ba politiki bafite icyo babivugaho. Nimwumve inosabiruka. Urakoze cyane Bwana Musabyimana, ngushimiye yuko uduhaye uyu mwanya wo kugira ngo tuganire kuri ya kinamico rya Kagame Paul. Jyewe naryise imperitivale. Imperitivale ni ijambo natiye umugabo witwa ndumva ari Bikindi kuko niko yitaga ikintu mbere y'intambara twitaga ngo iserukira muco ry'amahoro ngo festival. Mbere y'intambara rero wibuke yuko hari harateye icyo kintu bitaga ngo niserukira muco ngo ry'amahoro aricyo bitaga festival. Ukumva ngo ibutari habe festival de la paix ngo icyango guhabe festival ngo kugisenye habe festival ngo mu ruhenge habe festival n'ahantu hose bigakusanya abantu b'abasore n'inkunda rubyino n'iki ngo bari mwiserukira muco ry'amahoro. Ariko hashize igihe gitoya nibwo intambara yateye uriya mwire kwa Kagame rero nawo byo kwemera akabi nk'uko umuntu yemera keza nabyo ngiye mbona ari nk'impiritivari yo kwigaragaza abeshya abanyarwanda kandi harimo n'ubugome bukomeye cyane. Ubwe reba agahinda yati abanyarwanda abashyiraho igitutu ngo basinye amabaruwa amusaba kuzahindura itegeko nshinga amaze kubibasaba atangira kwigamba nyine avuga nyine ati mwasabye kuzakomeza kubayobora. Urumva ko ubwe nta nubwo yanavuze yuko icyo bamusabye ari uguhindura itegeko nshinga ngo ashoboye kwiyamamaza we mu ijambo yavuze kuri 24 z'ukwa 12 ijambo yabwiye abanyarwanda arokaje y'iminsi mikuru nyine yaravuze ngo mwasabye ngo gukomeza kubayobora ngo none narabyemeye
ni ukuvuga ko we rwose kuva referendumu ibaye n'amatora ntiyari agikenewe. Ndibuka kandi yuko namwe mu bavugizi be b'abafana be bakomeye bavuze ko cyari gikomeye cyari iriya referendum. Ubwo ndashaka kuvuga nka Musenyeri Simaragidi Mbonyintege, niwe wavuze ngo igikomeye ngo cyari kigoye ngo ari referendum, ngo referendum yararangiye, ngo abanyarwanda ngo bafitiye akamaro, ngo abavanye kure baramuzi. Nuwo Musenyeri Simaragidi rero wabonye ko nyine yaranaganje nyine no muri tribune nyine mu kwiyamamaza, amafoto yarabitweretse. Urumva rero General Kagame abantu bose yabashyize ku murongo, yabashyize ku munigo ko bagomba guhaguruka bakamushyigikira, bakaza kumubyinira, bakamuririmba, kandi we yivugira ubwe ko nta matora ariho, ko amatora yarangiye. Ikintu kibabaje ni agahinda abanyarwanda bafite, kuko abanyarwanda barashonje, abanyarwanda barakennye, kandi ahabaye biriya yita ngo ni ukwiyamamaza, abantu barabanza bakabatera ubwoba, bakabashyira ku nkoni, abasirikare bakuzura mu mihanda ku buryo nta n'ushobora kunywa amazi ngo amanuke. Hari ijambo bakoresha baravuga ngo utazaza kwakira ngo umukwe wacu ngo inyuma azasobanure ngo aho yari yagiye, ngo utazaza kwakira umukwe ngo nyuma ngo azasobanure ngo aho yari yagiye. Nuko rero twabibonye ku Gisagara, tubibona mu Ruhango, tubibona Butare, tubibona Nyamagabe, abantu bose barahurura bakaza bagafata n'iriya darapo, abakecuru reka imishanana bakayimanura ku rusenge, ingori, ibiseke, ibyansi. Ahubwo yena nabirebye, ndabireba nkabibonamo n'ikintu cya symbolique cy'ubwami, ikintu cya symbolique cy'ubwami bwa mbere cyane, kuko urabona umwiyereko, imyambarire ya bamwe, ukabona ibintu by'umuco. Uyu muco twari tutakibona waragarutse. Kagame arashaka ku buryo bweruye rwose kuba umwami w'abanyarwanda, kandi umwami ntava ku butegetsi adatanze, kandi we azi neza ko afite sisiteme yubatse izanamufasha ko adashobora kuzatanga hari bibaho, kuko umwami iyo yagezaga aho bakamurambirwa, yenda kuko akora nabi cyangwa kuko yisha abantu benshi cyangwa kuko amaze kugira intege nke cyangwa amaze kuzindara, bakoraga amayeri yabo yo mu bwiru bakamukuraho. Naho uyu nguyu we afite abamotsi biteguye kuzamugumishaho, kuko bazi neza hari yuko umunsi yavuyeho ibyo yakoze bazabibazwa. Iyo rero nicyo kintu navuga nk'umusogongero mbere yuko tureba ku buryo bwimbitse riri ikinamico rya Kagame. Noneho rero bigenda bite, message atanga ni iyihe, ibivugwa ni ibihe, havugwa abandi? Mbese Kagame niwe wenyine uriho mu Rwanda ubu? Kagame wagira ngo si umuntu, Kagame yabaye Imana. Kagame ikintu cyose avuze barakoma mu mashyi, n'ikintu cyagombye gutera isoni. Tegeze nko kugira ngo ateranye abantu yarababwiye ngo bamuhe amafaranga yo gushyigikira kampanye ye, yaciye amafaranga abakozi, aca amafaranga abacuruzi, aca amafaranga no mu madini y'abihaye Imana bose. Utatanze amafaranga ntabwo ashobora kuzongera kubasha gukora. Aca amafaranga mu masosiyasiyo, aca mu mafaranga muri za corps de métier, baro y'u Rwanda, za asosiyasiyo z'abaprofesiyoneli zigenda zimuha amafaranga. Arangije
ngo ntabwo amatora yari ngombwa ngo amatora yarangiye mu kwa 12 muri 2015 none we ikintu cyose avuze barakoma mu mashyi nigeze kwandika hambere mvuga nti ari amashyi y'abanyarwanda muyitege kuko ari amashyi y'amanyarwanda ashobora kubarangiriza maku abanziriza makuwa kuko abanyarwanda bakoma mu mashyi kuko bazi ko yashaka gusa ari amashyi na amashyi y'ikinyoma cy'abanyarwanda n'akenge k'abanyarwanda kuko bazi neza ko utatanga amashyi umuturanyi wakamubona yaza gutunga gatoki akavuga ko atari yishimye kubwo abanyarwanda rero bashonje reba muri Nyamagabe kujya muri Nyamagabe urabona nzaramba uburyo imeze nabi mu ntara y'amajyepfo cyane cyane Nyamagabe hariya hitwaga ku Gikongoro ukabwira abantu bakirirwa kuzuba abagore bahetse abana abakecuru inshuke bakirirwa kuzuba bagutegereje kandi waza bakagomba kukubyinira induru bakayivuza kugira ngo wishime hanyuma rero Kagame yarangiza ababwira ijambo naryo riteye ubwoba avuga ngo mwebwe bari barabagize abatebo ndagira ngo nibutse yuko abantu bo ku Gikongoro babitaga ku kazina ko kuvuga ngo nabatebo ariko ari ukubera ko na hantu havaga ibitebo intonga inkoko zikoze neza bakitwa abatebo ariko akenshi abanyagikongoro benshi nibo baniyitaga ko kazina bati gemvuye butebo waci butebo ku buryo nta kinego cyari kirimo ariko urumva Kagame mu rwego rwo guteranya abantu aravuze ngo bari barabagize agatebo ngo muyorivu ngo none ubu rero ngo ntimuyorivu ngo murayora amafaranga ni ukuvuga ko FPR yazaniye ubukire budasanzwe abanyarwanda ku buryo ku Gikongoro tuzi ku Gikongoro hari ikibazo cy'ubutaka butera ku Gikongoro rwose ubu ngubu ngo bayora amafaranga kubera FPR urumva nk'ubwo bushinyaguzi nk'umubyeyi ufite abana akubitira kuryama akumva umwami Kagame avuze iryo jambo rwose ntaho bitane no kumusogota icyuma mu mugongo ahubwo abanyarwanda akantu kabari ku mutima kabari ku mutima umunsi kasohotse muzamureba kubera ko Kagame arakabije kubasomborotsa arakabije kubasuzugura ubu ngubu ari mu ntara y'amajyaruguru mu karere kama mu ntara y'amajyaruguru ndagira ngo mbabwire yuko nkahariya Nyabihu yakoreye umwiyereko we ku itariki ya 4/7 avuga ngo ni umunsi wo kwibohora mfite amakuru kandi ahuye agenda atubwira yuko abaturage hariya muri Nyabihu bari ngo bahunga abenshi barahungira i Bugande abandi barahungira mu zindi ntara cyane cyane mu ntara y'Iburasirazuba kubera ikibazo cy'ubutaka FPR yategeje ubutaka bw'abari abaturage ibuha abantu bagarutse batahutse kandi abenshi baya baratashye muri za 59 ndagira ngo rombabwe bari baragiye muri za 59 ndagira ngo mbabwire ko mu mategeko agenga u Rwanda ubundi umuntu wabaga amaranye ubutaka imyaka irenga 30 bwabaga bwabaye ubwe babyita usucapion muri droit prescription acquisitive ou usucapion niko babyita muri droit ubwo urumva rero ni ikibazo sosiyali gikomeye kubwira abantu ngo bave mu butaka iriya principe bavuga yo gusaranganya ubutaka kandi ugasanga abaje aribo bafata ubutaka bwiza ngagira ngo mbabwire rero yuko iyo Gikongoro yahoze avugiramo amagambo ejo ni iyo izahajwe cyane iki kibazo cyo kwamburwa ubutaka ngira ngo mwabonye abaturage basigaye barara mu ntoki barara mu bigunda kubera ko hari abaherwe baba mu butaka tekereza rero gutinyuka akabwira abanyagikongoro ngo ubu ntibakira abatebo bayorivu ngo ahubwo ubu ngubu ngo bayora amafaranga ngiyo rero interuro y'umwirato y'agasuzuguro y'ubushotoranyi niyo Kagame akomeje muri rizenguka rye ry'u Rwanda agenda akina abanyarwanda ku mubyimba rebeje ubundi yaravuze ngo ntacagwa igomba kugaruka mu Rwanda
kuko Rwanda ngo ntirugomba kubangwa ingarani kandi muzi ko no mu bihugu byateye imbere hari umuntu uri muri leta zini wambwira rero arambwira ati sha ati hano ati twegwe rwose twiyambarira seke ni rwose ati seke ni rahari hari umuntu wo mu biryo wambwira ati igihugu umaze kwigura agashati keza ka seke ni kwirata rero ngo mu Rwanda ntibashobora kwambara sekene kandi abantu benshi ibintu byo guhanura imyenda mu maduka ni ibintu bidashobora abantu bose reba nka kiya cyemezo we bagifashe hamwe n'ibindi bihugu byo mu muryango w'ibihugu by'Iburasirazuba bya Afrika ariko Kenya yagarutse kuri icyo cyemezo iravuga iti ntibishoboka reba muri Kenya mu isoko rya Gikomba uburyo hari imyenda yacaguwa ni abanyakenya n'ibiyambarira Kenya irukubye kabiri umusaruro urebye umusaruro w'umuturage umusaruro ku mwaka w'umuturage ugeze ku 1300 nandi mu gihe umusaruro w'umuturage w'u Rwanda ari 600 nandi ubwo rero kwirata mu Rwanda ngo ntirwakomeza gufata sekeni ngo kubera yuko ngo rutagomba kubingarane nguko rero Kagame yicije abaturage inzara Kagame arabuza abaturage guhinga icyo bashaka Kagame araca abaturage imisoro badafitiye ubushobozi Kagame sisteme ye yazanye agacaca icecekesha abaturage abari bakomeye bari batunze iriya miryango mu Rwanda benshi barafungwa benshi baguye muri gereza abandi babaye amagaji kandi bagihagaze bapfuye bahagaze ngiyo rero amajyambere ngiryo iterambere Kagame agenda ubu ngubu barata ngo yateje abantu imbere yateje imbere bande nimba we yumva yishimye n'agatsiko kamukikije kubera iki akomeje kwica abanyarwanda urubozo abatera ubwoba abakura umutima akirirwa bakinaho kandi ababwira ko nta matora hari kubera iki biya bintu bigamije iki bigamije iki ko ari ibintu byo kukinagaza none abaturage bisonze kubateza abasikara akabateza abo bita ubu ngo ni inkera gutabara akabateza daso daso ikababuza kwihingira imyaka daso ikababuza guhinga ikintu bashaka daso ikabambura agafaranga bari bafite kagomba kubarwanaho n'abana babo ubwo rero iryo niryo terambere Kagame yirirwa rata kandi agatanga amafaranga atagira ingano ku buryo abamuririmba nyine ntibabuze usibye no mu Rwanda no mu mahanga muntu buryo Genevieve yirirwa imuririmba numvise umunyamakuru ndumva ari uwitwa King James ejo aririmba avuga ngo nta wamusimbura ubwo se Kagame ni gute bavuga ko nta wundi munyarwanda wamusimbura ubwo se ko nawe yavutse kandi akabazagenda ni gute ashobora gutinyuka kwemerera umuntu w'umucuranzi sagihobe ngo abeshye abanyarwanda ngo Kagame nta wamusimbura none se ejo ntazavaho none se kubera iki yumva yuko ikintu cyitwa kumva ko yarekura ubutegetsi ko kidashoboka none se ubwo abanyarwanda tubaye abandi niba tumaze tugiye kumara ukwezi kose twirwa turirimba umuntu reba igihe byatangiye mbere babuza abantu uruhumekero kuva bavuga ko bagiye guhindura itegeko nshinga muribuka abantu babifungiye abantu babikubitiwe abantu babyiciwe hari n'uwigeze kuvuga ngo ntazamutora uwo nguwo bahita bamwihutana na biriya byose byibitaga ngo nitorero bita itorero nabyo byari ravage de cerveau ni ukugira ngo abantu basigare hari ibishushunge mu mutwe none kugira ngo bazakore icyo bababwiye ngabo rero abanyarwanda nibo bari muri uko kwiyamamaza nibo bari nko bazunguza kare akafaniyo kidarapo rya FPR batanariye abiziritse umukanda kubera ko uduke duhari twose leta iraza ikatuyora ikoresheje inzego zato ayo mafaranga yose Kagame yashyira he amafaranga yambura abanyarwanda ayashyira he amafaranga yambura abacuruza ayashyira he heje ubujura yakoze muri Kongo ubujura buzishobora kuzakoraho u Rwanda none se ko avuga ko iyo kampanye ko yarangiye kera ahubwo ibiya byagombye kuba umwanya wo kugira ngo abanyarwanda twese dutekereze ahubwo bituviremo rwose ibimenyetso
cyo kuzamushinja uriya muntu ko ari we wishe Rwanda kandi usibye no kuducuza akatwicisha inzara akatwicisha ikiboko Kagame duteranyije kuko urabona nta kindi akora usibye kwirirwa ateranya acanganyisha aryanisha abanyarwanda aryanisha abana b'u Rwanda zyaza gahunda zose yazanye gahunda yagira inka twagaragaje uburyo n'ubuhake bundi bushya buje reba noneho iya gahunda ndu munyarwanda gahunda ndu munyarwanda ishyiramo ibica abanyarwanda ku buryo bamwe bagomba rwose guhora bapfukamye basemba bazi kugira ngo babeho ku buryo bazajya bavuga yuko nimba bakiriho ari we ubahaye kuba kuko yabababariye none se iryo yiyamamaza rya Kagame rya nshimye ko nubundi yavuze ko kwiyamamaza bitarimo urumva yakwiyamamaza ubundi yagombye kubona impamvu yabwiye abanyarwanda ivuga yuko rwose akwiye gukomeza kubayobora Jenga cheka hubwo yuko hari umugabo witwa Barafinda Freddy uriya impamvu komisiyo wenda yanamwangiye nuko hari undi Barafinda yari yemereye ari we Kagame Kagame niwe Barafinda hubwo niwe Barafinda finda ubeshya ku manywa y'ihangu akabwira abantu ikintu azi neza ko ari ifuti kandi bakagimuhera amashyi na bakabereka yuko yemeye ko yari amashyi kandi ari amashyi yo kumuseka kuko abanyarwanda bari nko bamuha amashyi ubu ngubu abo banyarwanda mu yicisha imvura n'izuba ubu ngubu abanyarwanda bari kumunaga bamutegereje akaza mu ndege climatise mu vatiri climatise akaza akabatera ivumbi arangiza akabakina ku mubyimba akababwira ko yabakijije kubwira umuntu ushonje ko amukijije kandi yisonzeye yirembeye nta kazi agira ukambwira ngo waramukijije kubwira amajyaruguru y'igihugu ngo yarabohoye kandi agataho anavuga yuko yavanye ingoma yari yarabatonesheje none se ubwo kuri yakwiyamamaza message afite ni yahuga abanyarwanda tuvanemo amasomo y'icyo tuzaheraho tumurega tumushinja ku buryo ibi byose adusigiye nibishobora kuzaba atagihari kubera ko u Rwanda yaruteze imitego ikomeye yateze za mine zikomeye cya gihugu ariko hari abagore n'abagabo b'abanyarwanda bahagurukiye gushaka umuti wabiriya bibazo umuti icyomoro kizomora ibikomere FPL yasigiye abanyarwanda n'ugusaba rero abo bagabo n'abagore babyemeje bagakomeza umurego kandi abanyarwanda bagahagurukira rimwe bagakuraho uriya muntu harambiranye akabije agasuzuguro akabije ubugome akabije kuturyanisha nk'abanyarwanda akabije kutugirira nabi gukomeza gukomeretsa ibisebe byari bitaranapfuka byari bitaranafatana arakabije mukomeze rero mu biganirize abanyarwanda kandi turacyaganira turi kumwe ndacyari kumwe namwe murakoze Hey, ni mizi bisheri wiriwe. Mwiriwe neza Gaspari. Yee, yeah, wumvise inosabiru kuko sesengura ikibazo cy'amatora Perezida Kagame arimo muri iyi minsi. Nawe ku kibazo cy'amatora harabanze ko harabangiwe ko biyamamaza barimo uriya mudama Zera Diane Rwigara. Nawe wavuze uti mfite icyo navugaho mfite uko nabibonye nk'umuntu umusesenguzi wo kuri radio inkingi. Urakoze Gaspari nibyo koko wagira ngo Kagame yiyamamaza avuga ko ashaka ko hari n'abantu biyamamaza hamwe nawe kwari kwirengagiza kuko we kwiyamamaza bigitangira yatangiye avuga ko ngo bizava amatora ngo abizi nibyo koko arabizi kuko ibyabaye kuri Mpayimana nibyabaye kuri Diane na Habineza na gahoma munwa kuri Mpayimana aho yagiye kwiyamamaza nahera kuri mu Bugesera aho yageze abademayi bakaba benshi kurusha abari baje kumva Mpayimana ku buryo abaturage batashoboye kuvuga icyo batekereza bisanzuye Kubijyanye na Habineza
ari bijya ari muri Rusizi aho yagize akabura abantu nababonye nabo ntibashobore kwisanzura kimwe nuko yageze Nyagatare aho kugira ngo ajye ku kibuga yari yasabye ko yajyaho bakamujyana hafi y'irimbi aho atashoboye kugira icyo avuga ku buryo nawe yatashye amara masa ariko agahoma munwa ni kubijyanye na Diane Rwigara aho Diane yarafite abantu barenze umubare basabwaga kugira ngo yamaze akavanwa kuri lisi y'abiyamamaza hanyuma rero nyuma Diane akabona ko yarenganijwe hanyuma akaba kugira ngo akomeze mu nzira yatangiye nkuko yavuze ati icyo urugamba natangije ntabwo nzarurangiza ntabwo nzaruhagarika nafungwa cyangwa se nakwicwa ariko nzakomeza ku buryo rero Diane abonye ko kwiyamamaza bitamushobokeye yahisemo gushyiraho urugaga yise urw'amahoro aribyo bita PCM intabaza aribyo ngo People Salvation Movement aribyo rugaga ngo rwo guharanira uburenganzira bwo kuvuga icyo utekereza cyane cyane mu bijyanye n'amahoro no gutinyura abanyarwanda bafite ubwoba Diane yavuze ko atangije urugamba rugamije kuvugisha ukuri rugamije kurwanya iterabwoba igitugu igitutu urugomo inzara indambi ngo byimakaje mu Rwanda akaba ashaka ko abanyarwanda bavuga ukuri buri munyarwanda agatanga umusanzu we Diane aravuga ko FPR ngo yaka imisanzu ku ngufu FPR ikanyereza igahombya abacuruzi kubera imisoro ihanitse Diane rero akaba asaba abanyarwanda ngo gutanga umusanzu wabo mu kwibohora by'ukuri uko muzi ko mu bihe bishize FPR yavuze ko yatangije ngo icyumweru cyo kwibohoza ariko Diane we yemeza ko nta kubohoza kwabaye kuko nkuko byagaragaye ari kwiyamamaza kwa Kagame mu 2010 ari no kwiyamamaza mu mwaka avuga ko ngo abanyarwanda ngo bagomba ngo kwibohoza ariko Diane bakabona ko abanyarwanda batibuhuje ahubwo baboshwe kurushaho Kagame avuga ko ngo abanyarwanda ngo bazayora amafaranga ngo aho kuyora ivu ariko ayo mafaranga aho bayoyora bagasanga ahubwo abanyarwanda barushaho gukena kurushaho kuko ujyanye itungo mu isoko agomba kurisorera ritaranagurishwa yaba naricyuye yazagaruka kongera akarisorera ikindi nuko inta inzara ikomeze guca ibintu ku buryo ndetse n'abava mu nkengero za Uganda mu gace gateronye na Uganda bajya guhaha bagaruka bakabaca imisoro ku buryo ahubwo abatoya kwa gaceke bibaza ukuntu iyo nzara bazayikika kuko ibyo bahashye baza bakabicamo bakabitangamo imisoro ari abazunguzayi nabo babahiga ijoro n'amanywa ibyo bahashye cyangwa ibyo bagurishije bakabaca imisoro ndetse bamwe bagafungwa bazira ko bashaka uburyo batunga imiryango yabo magambo make rero no Kagame aho agenda yiyamamaza hirya no hino ndizera ko nkuko byumvikanye mu byo biruka yavuze Kagame agenda asezeranye ibyo yavuze muri 2010 ni akaba ari byo yongera gusezeranya mu 2017 avuga ko azakora
kandi ntabyo yakoze mu imyaka irindwi yaramaze. Kagame se yavuga ko ngo abantu bazayora amafaranga bate kandi abantu barushaho gukena kurushaho. Kagame se yavuga ko abantu ngo bazabona uko yabivuze mu 2010 ko abantu bazabonera amashanyarazi kandi kugeza ubu ngo ahubwo amashanyarazi abayabona ari bake kurusha n'abari bayafite mbere y'ibihumbi mbere y'uko FPR ifata ubutegetsi. Kagame se ashobora kuvuga ko abantu bazashobora gukira bate kandi politike y'ubutaka, politike y'ibihingwa, politike yo gucuruza, politike yo gutwara abantu n'ibintu, ibyo byose bigenda birushaho kuba bibi. Gutwara abantu n'ibintu, abantu ubu ngubu nk'i Kigali bategereza amasaha abiri, kandi kera mbere y'uko FPR ifata ubutegetsi amategetsi yarahari ku giciro gitoya. Gutwara abantu n'ibintu nabyo nuko, ku buryo hari uturere tutagerwamo n'amategetsi kubera ko kubera ibiciro bihanitse no kubera imodoka zagiye ziba nkeya kurushaho, amashanyarazi nabyo nuko, amazi nayo nuko. Ku buryo rero ibyo Kagame abeshya abaturage ko azabagezaho, ahubwo abaturage ahubwo bagenda barushaho gukena kurushaho, barushaho kunyoterwa, ari amazi, ari electricite. Nkuko Diane yabivuze ubushize avuga ati abantu bafite amashanyarazi ni 9 n'ibice 6%, abafite amazi meza ni ibice 2 n'ibice 9%. Ku buryo rero abantu bagenda baba bake kurushaho aho kugira ngo bagende barushaho kwiyongera. Mu magambo make rero navuga ko ibyo Kagame abwira abaturage ari ukubabeshya, ariko kandi ko Diane ibyo asezeranya abaturage iyaba yarafite uburyo bwo kubishyira mu bikorwa yaba avugisha ukuri. Ku buryo rero nasaba abaturage b'Abanyarwanda gutega amatwi ibyo Diane avuga aho kugira ngo batege amatwi Kagame umaze imyaka n'imyaka abica urubozo ababeshya, kuko kugeza ubu ngubu imyaka 23 irashize nta kintu bageraho, ahubwo bagenda basubira inyuma kurushaho. Ku buryo no hari ikibazo ubu ngubu gisigaye gitenkeke hagati y'abatutsi basigaye mu Rwanda n'abo hanze bavuga n'abavuye mu Bugande bavuga bati Kagame hamwe nabo yarayoboye bari bibumbiye muri FPR, ibibazo babateje ubu ngubu biruta kure ibibazo bari bafite mbere y'uko intambara itera. Urakoze Michel kuryo sesengura. Murakoze nama Gaspare. Nyamara hari abagaragujwe agati ndetse badatinya kuvuga ko batazatora Kagame nubwo aho hose bagenda bagakusanya abaturage, ariko aba bazunguzayi bo rwose baratinyutse bavuga ko batibona muri ayo matora y'umukuru w'igihugu. Cyengo amatora be abanyagihugu bamwe bamwe basaba ubutegetsi korosha ubuzima. Abavuganye n'ijwi rya Amerika nabo mu gisagara cya Kigali bakora akazi k'ubucuruzi bw'akajagari, abo bitwa abazunguzayi, bavuganye n'umugenzi wacu Eric Bagirubusa barashikiriza ivyumviro bitari bike. Umugenzi wacu Eric Bagirubusa bidushikiriza. Zatora se ko gira ikibazo na kivuga kikumvikana. Ubuzima zanjye amafite mu bwongo bwawe nabuze nabo nabitura. None ngo uzatora. Ntabwo uzatora se. Mbabarira mugabo uzatora. Ariko abazatora nabo nabiduku cyagira umuntu gutora. Gutaranya natora afite umwuka afite no kuvuga. Natora namamaze. Gucyagira umumaro buri wese. Ni buri wese akora aho bitageraho. Birasa bigahera muri bangare ntitubimenye. Hari inshingano zawe zo gutora?
Perezida yangeje kuki niki nange nkaje nshima nk'abandi bose ariko gutora bya muzatora gutora tuzatora kuko ni ikintu cy'umuhondo wowe nzajya senya kugira mwiza gutora ijana ku ijana gutse bantu bari kuvuga kutazatora ma tuzatora nari ariko baduhe ibibanza Muraye matora kandi uburyo bwose bwarakoreshejwe ndetse kugeza kuyoza bwonko ry'urubyiruko. None se president muramuzi? President Kagame. Irindi yitwa nde? Paul Kagame. Ubwo se president muwa mwumva ari umuntu umeze ute? Tuba twumva. Nge mba numva Kagame abari imana, umva Kagame yadukoreye neza ubundi. Umva Kagame mbese ni umuntu utuzanira ibintu byo kurya. Ibyo randi ko bimeze?
Ari kumwe rero na Musabyimana Gaspar wategura ikiganiro nkaba narindi hano muri studio za radio inkingi I Bruxelles ubwo naho ubutaha